ibihe byiza cyane kuri wowe mukunzi wa Kigali YouTube, nawe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi n'iby'agaciro. Komeza uzajye udukurikirana natwe, ntabwo tuzahwema kuguhereza amakuru azajya bagezweho, haba amakuru yo mu Rwanda, muri Afrika ndetse no ku isi hose. Reka nizere kumeze neza cyane kandi ibyo urimo byose bikomeje kugenda neza cyane. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel. Reka kandi nizere ko amaze gukora subscribe kuri Kigali YouTube ndetse wakanze n'akazogera kugira ngo tuzagira inkuru n'imwe izajya igucika. Yitwa Uwihoreye Jean Bosco. Abavoka be cyangwa se abunganizi be mu by'amategeko basabye ubushinjacyaha kureka gukoresha izina ryitwa Ndimbati. Impamvu nuko iryo zina ari igihangano cy'abandi, ndetse kiri mu gihangano cy'abandi, ni ukuvuga iryo zina nyine rikoreshwa muri filime ya Papa Sava. Rero abunganizi be mu by'amategeko cyangwa se abavoka be basabye ubushinjacyaha kureka gukoresha iryo zina bagakoresha amazina ye bwite ariyo Uwihoreye Jean Bosco. Ibyo ntago aribyo ngiye kugarukaho, tugiye kurebera hamwe ukuri kw'ibi bintu. Uwitwa Ndimbati cyangwa se Uwihoreye Jean Bosco ari kwisobanura cyangwa se ari kugira icyo avuga ku byo yashinjwaga n'ubushinjacyaha. Yavuze ko uyu mugore bwabayz Fridaus atigeze ajya gutanga ikirego mbere, kandi atarigeze amubuza gutanga ikirego, ahubwo ibingibi byose Ndimbati avuga ko uyu kabayz Fridaus yabikoze kubera ko murungi Sabe cyangwa se owner cyangwa se nyiri Isimbi TV yamugiriye inama kugira ngo bakuremo amafaranga Ndimbati. Ibingibi yabyise akagambane kubera ko mbere, ni ukuvuga kuva mu mwaka w'2020 kugeza aka kanya, yari yarigeze atanga ikirego, hanyuma murungi Sabe niwe wabigiyemo kugira ngo hatangwe icyo kirego. Murungi Sabe ngo yijeje kabazi Fridaus amafaranga menshi yakuye mu ba diaspora bazamufasha nibareba icyo kiganiro. Ibyo ni ukuri cyangwa ntabwo ari ukuri? Turibuze kubigarukaho. Ikindi kintu turibuze kugarukaho ni amatariki ya nyayo cyangwa se igihe cya nyacyo kabazi Fridaus yavukiye. Hari ifishi ubushinjacyaha bwifashishije kugira ngo bugaragaze igihe cya nyacyo kabazi Fridaus yavukiye. Icyo gihe nta karere, nta mudugudu, nta murenge byabagaho, kandi kuri iyo fishi yagaragaye ibyo bintu byose byari biriho. Ese koko hari igihe cya nyacyo gihari uyu mukobwa yavukiye? Nabyo turibuze kubigarukaho, mbabwire ukuri kw'ibi bintu. Gusa ntihagire uruhande na rumwe uhagararamo kubera ko ibi bintu biracanganye cyane, ariko ndi hano ngusobanukirwe na buri kimwe. Hanyuma mbere gukomeza n'inkuru yanjye, ariko hari kampani yitwa Marit Lines International. Ni kampani nziza cyane ifasha abacuruzi cyangwa se abantu bashaka gutumiza ibintu byinshi hanze, no kuvuga kontineri hanze. Iyi kampani yagufasha bikakugeraho mu minsi mike kandi ku giciro kiri hasi cyane, cyangwa se abanyenganda cyangwa se abantu bashaka kohereza ku exporting ibintu hanze y'igihugu cy'u Rwanda mu buryo bwa groupage cyangwa se kohereza kontineri, iyi kampani nabwo yagufasha. Cyangwa se abantu bashaka kudedwona ibicuruzwa byabo kuri za gasutamo, iyi kampani nabo yabafasha. Cyangwa se abantu bashaka kwimuka bava mu Rwanda bajya imahanga bagatwara ibintu byabo, abashaka kwimuka imbere mu gihugu nabo iyi kampani yabafasha. Muri make iyi kampani ifite service nyinshi cyane. Uramutse ushaka gukorana nabo wabahamagara cyangwa se ukamanikira kuri 0788 35 57 77, hanyuma bakaguhereza service nziza cyane. Cyangwa se ukabagana aho bakorera, ni mu mujyi wa Kigali hafi ya Convention Center ahazwi nko kwa Police Deni. Ni mubagane ubundi babahereza service nziza cyane. Ari nako twikomereza n'inkuru yacu sasa. Ni ikibazo cya Ndimbati gikomeye cyane. Yitwa Uwihoreye Jean Bosco. Ubu ngubu ku munsi wo kuwa kane mu masaha ya mu gitondo, ku munsi nk'uyu nguyu wo kuwa kane mu byumweru bibiri bitambutse, no kuvuga ku itariki 10, nibwo Ndimbati yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB. Ku munsi w'ejo kuwa gatatu tariki ya 26 ukwezi kwa gatatu 2022, nibwo yaburanye imbere y'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ruherereye i Nyamirambo, hanyuma agira ibintu byinshi atangaza. Mbere yo kugira ikindi icyo ari cyo cyose mvuga nyuma y'ibyavuzwe ku munsi w'ejo, reka mbanze nkwereke uburyo yaburanye, hanyuma ndibuze kugaruka nyuma yaho gato yatugaruka no ku by'amavuko. Ese ifishi hari garagaza iki? Ese ukuri kw'ibi bintu ni ukuhe? Ese abavoka bandi ati batangaje iki? Nibyo tugiye kugarukaho, hanyuma tumenye ukuri kwinshi cyane kw'ibi bintu. Akimara kumutwara umunyamakuru witwa Mungisa barampamagara, arambwira ati ufite inkuru yawe urampa 2,000,000, hanyuma niba utazimpaye
ubwo nyine urajya hagaragara ari naho uvuga ko abarimo akagambana ahubwo yagiye mu itangazamakuru ibi byose yagiye mu itangazamakuru kubwo umunyamakuru w'Isimbi wamubeshyaga ko azamufasha hari abantu bo hanze bazamuha amafaranga menshi ibyo byose bikaba aho yaransabye miliyoni eshanu kumukodeshereza inzu y'ibihumbi 300 kumushakira umukozi ngo uzubereye mu byo kurera abana mubwira ko ibyo ntabishobora uwo yitwa uwihoreye Jean Bosco cyangwa se uwo twamenye nka Ndimbati aho ngaho yari ari kwiregura cyangwa se ari kugira icyo avuga ku byo ubushinjacyaha bwamushinjaga birimo gusindisha kabazi Fridaus hanyuma akamusambanya atujuje imyaka y'ubukure mbere y'uko tujya ku myaka ariko hari ikintu nshaka kukubwira mbere yaho gatoya ibi bintu Ndimbati yabigarutse mu kiganiro Sabe cyangwa se mu rugisabe wa ISIMBI TV yashyize hanze aganira na Fridaus Ikingiki ni nacyo cyateje ibibazo byose ndetse akaba ari cyo Ndimbati ahera havuga ko murungi Sabe icyo kiganiro mbere kugishyira hanze yabanje gusaba Ndimbati miliyoni ebyiri nkuko Ndimbati yabyitangarije Ndimbati muri icyo kiganiro yavuze ko uyu mukobwa hari abantu bari kumwohereza kugira ngo yangize izina rya Ndimbati byo ngibyo yarabyivugiye ndetse yavuze ko uyu mukobwa ari kumugora akabya akamwaka iby'umurengera nkuko yanabivuze muri iyo video umaze kubona ibi ngibi biramutse bihamye uwitwa Murungi Sabe byaba ari ikibazo gikomeye cyane kubera ko ikibazo cya ruswa cyangwa se icyaha cya ruswa ni icyaha gihanwa cyane n'amategeko y'u Rwanda ku buryo byanamuviramo igifungo bagomba gukurikirana ibyo Ndimbati yavuze niba Ndimbati afite ibimenyetso bifatika bihamya ko Murungi Sabe yamwatse ruswa kugira ngo adashyira hanze ikiganiro byaba ari ikibazo gikomeye cyane ku buryo Murungi Sabe ashobora no gufungwa Reka tuve kuri ibyo ngibyo bya Sabe n'ikiganiro ndetse no kwiregura kwa Ndimbati ahubwo reka tujye ku matariki ashobora gutuma Ndimbati afungurwa cyangwa se agakomeza gufungwa n'amatariki y'amavuko cyangwa se itariki y'amavuko yakabaye izi Fridaus Papa we umubyara cyangwa se ababyeyi be batangaza ko kabazi Fridaus yavutse ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatandatu Kabazi Fridaus akavuga ko yavutse ku itariki 24 z'ukwezi kwa 12 umwaka 2022 ku irangamuntu ye handiseho ko yavutse ku itariki ya mbere ukwezi kwa mbere 2022 ayo ni amatariki atatu atandukanye yatanzwe n'abantu batatu batandukanye ibyo ngibyo ntabwo ari byo tugiye kubanza guheraho ahubwo Ndimbati aremera iki Ndimbati yemera ko yaryamanye na Kabazi Fridaus ariko akavuga ko yaryamanye nawe ku itariki ya mbere ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa mbere 2022 mu gihe Kabazi Fridaus avuga ko yasambanyijwe ku itariki 24 zishyira 25 z'ukwa 12 mu 2019 ndetse abatangabuhamya baho Fridaus yabaga cyangwa se yaratuye icyo gihe bavuga ko mu ijoro ryo kuwa 24 rishyira wa 25 Kabazi Fridaus ataraye muri urwo rugo Gusa Ndimbati yiregura avuga ko nta gihamya gihari kigaragaza ko Kabazi Fridaus yari ari kumwe na Ndimbati iryo joro rya 24 rishyira 25 z'ukwa 12 mu mwaka 2019 Ndimbati akavuga ko yaryamanye nawe ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere 2022 Hanyuma hibajijwe igihe abana bavukiye abana bavutse ku itariki eshatu z'ukwezi kwa 9 2020 ni ukuvuga uramutse ubaza igihe Ndimbati avuga ukongera ukareba igihe abana bavukiye amezi 9 umwana bivugwa ko amara mu nda y'umubyeyi kugira ngo avuke arimo ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere abana bakavuka ku itariki eshatu z'ukwezi kwa 9 amezi 9 arimo ibi ngibi birashoboka ko Ndimbati baba barahuye ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa mbere umwaka 2022 ibi ngibi birashoboka cyane kubera ko amezi 9 aruzuye ariko reka tujye ku ifishi yakozwe ikaba ihuye n'amatariki ababyeyi batanze ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa gatandatu ifishi nk'uko uri kuyibona abashinja Ndimbati bavuga ko yasohotse mu kwezi kwa gatandatu mu mwaka 2022 kubera ko bavuga ko ari cyo gihe Fridaus kabahizi uyu mugore bivugwa ko yabyaranye na Ndimbati yavukiye ariko nk'uko byanditse munsi ku ifishi bivugwa ko ari version ya 2019 no kuvuga ko yasohotse mu ruganda mu mwaka wa 2019 icyo ni cya mbere
Ikindi kidasobanutse kuri no fish nuko hariho umurenge, akagari, umudugudu, akarere ndetse n'intara y'amajyepfo, kandi kuri icyo gihe ntabwo byabagaho. Habagaho amakomine, ntabwo habagaho uturere umurenge, kandi kuri no fish byanditseho nkuko uri kubibona. Ibi ngibi rero nkuko byavuzwe n'abavuga cyangwa se abafasha Ndimbati mu by'amategeko, baravuga ko iyi ngi yari fishi mpimbano kandi nta kintu na kimwe gihamya ko iyi fishi ari ya nyayo. Ikindi kintu kidasobanutse muri ibi bintu bya Ndimbati, nubwo Ndimbati yemera ko yaryamanye na Kabahizi Fridaus ndetse akavuga ko yamusanze ku muhanda ateze nk'abandi, hanyuma akaba akamujyana ndetse akanamwishyura, Ndimbati ntabwo yemera ko yamusindishije, ahubwo avuga ko yamuguze nk'abantu batega nyine ku muhanda. Hanyuma ariko ikindi kintu kidasobanutse nuko abana ntabwo banditse kuri Ndimbati. Ni ukuvuga ko nyine mama w'abana cyangwa se umubyeyi ubyara aba bana ajya kubandikisha ntabwo yabandikishije kuri Ndimbati, ahubwo yabandikishije ku muntu witwa Jean Claude. Ibi ngibi rero abavoka ba Ndimbati bakaba babigezeho dute, bibaza bati ese bino bintu ni ibiki? Ese uyu mukobwa kari kugenda hindura ibintu byose, cyangwa se uyu mugore kari kugenda hindura ibintu byose, yaba amatariki y'amavuko ndetse no kugera ku mubyeyi w'abana bikaba bitandise kuri Ndimbati? Ibi ngibi ni ibiki? Ntabwo bisobanutse, ariko uko byagenda kose ukuri kw'ibi bintu kuzajya hanze kumenyekane. Ibyo ngibyo ni biri kuvugwa ndetse biri no mu byo Ndimbati yireguye ku munsi w'ejo ku byo ashinjwa n'ubushinjacyaha, nubwo ariko yireguye ubushinjacyaha bwamusabiye gufungwa iminsi 30 y'agateganyo, ari nabyo Ndimbati yaburanaga kubera ko yaburanaga ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo. Ayo niyo makuru ahari, ukuri kw'ibi bintu kuzamenyekana ni kumenyekana, nabwo tuzababwira ukuntu gahunda zose zimeze. Kampani yitwa Multilines International yagufasha kohereza ibintu hanze y'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se gutumiza ibintu byinshi, ni ukuvuga kontineri hanze y'igihugu cy'u Rwanda bikakugeraho mu Rwanda, yagufasha kwimuka uva mu Rwanda ujya imahanga, yagufasha kudeduana ibicuruzwa byawe kuri za gasutamo, yagufasha kwimuka uba imbere mu gihugu. Ifite serivisi nyinshi cyane, uramutse ubakeneye wabasanga mu mujyi wa Kigali, bakorera hafi ya Convention Center ahazwi nko kwa polisi deni, cyangwa se ukabahamagara cyangwa ukabandikira kuri WhatsApp kuri nimero ngiye kukubwira: 0788 35 57 77, ubundi bakaguhereza service nziza cyane. Amazina yanjye nitwa Ikwishimwe Emmanuel, komeza kugira ibihe byiza, Imana ikomeze kubana nawe cyane.